Bakunzi ba Manu Rwanda TV, bakunzi b'ijambo ry'Imana, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Naringarutse mu ijambo ry'Imana, amena. Ariko reka dusome aya magambo aboneka mu Migani 22 umurongo wa 4, ngo uwicisha bugufa kubaha Uwiteka, ingororano ye n'ubukire n'icyubahiro n'ubugingo. Imana yacu ishimwe cyane, ndanezerewe. Ngereka ababwire evangeliste simbizi saidi, ndanezerewe. Hari amagambo numvishe Pastor Mutesi arimo avuga, atabansengeye abambaye bugufi rwose mwarakoze. Ati kuko nari mu gihe gikomeye, bigaragaze ko yicishije bugufi. Imana yacu ishimwe cyane. Ntabwo bikwiye ko umuntu yishyira hejuru cyangwa oya, ugomba kwicisha bugufi. Igihe cyose ugeze mu kwicisha bugufi, Imana yacu ishimwe cyane. Ayo magambo yaranejeje. Nongera mbona hari ahandi nabonye Imana itanga umugisha kuri abo babyeyi. Mbona mama Charlene ngo yatunguye Pastor Mutesi. Imana yacu ishimwe cyane, amena. Bariya n'abamama b'Imana baravuzwe, bamwe baravugwa abandi baravugwa. Abanyabyaha babahagurukiraho, bamwe bati bariya abantu hari uwo yicaro nigeze kubona, ati ntubone mama Charlene ngo agenda na kira kibuno ngo ni ibintu yabashyize. Ariko ubundi ibyo birabareba. Ati ntubone Pastor Mutesi, ibyo birakureba. Mureke Pastor Mutesi ni Imana ye, niwe wiyizi. Imana yacu ishimwe cyane. Na mama Charlene ni Imana ye ni imuzi. Nawe ni Imana ye, mbese bameze gutya. Natana kajya mu nzira zitari nziza, Imana iramugonda. Kuko biravuga ngo ibyo urabikora nka kwihorera. Imana yacu ishimwe cyane. Ukagira ngo mpamwe nawe ngo umunsi umwe nzabishyira ku mugaragaro, ngo hari umunsi umwe nzabishyira ku mugaragaro. Rero mwere gucira abantu imanza, ahubwo igihe cyabo nikigera ibyaha byabo bizajya ku mugaragaro. Imana yacu ishimwe cyane. Nge nabonye bari abamama n'abamama b'Imana, amena. Imana yacu ishimwe cyane. Rero kuba in the name of Jesus Christ, rero kuba umuntu yakwicisha bugufi, ntiyishyire hejuru, ntiyigire uw'igiciro. Nge narabibabwiye, amena. Nge narabibabwiye bariya abamama n'abamama b'igiciro, n'abamama b'igiciro. Nge reka babwize ukuri, kubera ko bafite aho bageze ku mbuga nkoranyambaga, natwe ariko turimo turaza. Imana irimo iradukuza ituzamura. Imana yacu ishimwe cyane. Rero ntabwo tugomba kwishyira hejuru. Hari abantu rero ugasanga bishyira hejuru, ugasanga bishyize hejuru. Umuntu ntashaka gusuhuza mugenzi we, ugasanga kubera amafaranga. Ariko Imana izahana benshi. Imana yacu ishimwe cyane, amena. Birakwiye ko umuntu yicisha bugufi, ntiyishyire hejuru, amena. Hari abantu bishije hejuru barabizira. Ukabona umuntu yarabyaye ukagira ngo undi ntazabyara. Ukabona umuntu arananutse ukagira ngo ejo ntazabyibuha. Ukabona umuntu ararwaje ukagira we ntiwarwaza. Ukamwishyiraho hejuru ukamusuzugura. Ntabwo tugomba gusuzugurana. Imana yacu ishimwe cyane. Ukabona umuntu yageze mu byago ukagira ngo nawe mbese. Imana yacu ishimwe cyane, amena. Hari amagambo aboneka muri Zaburi. Imana yacu ishimwe cyane. Zaburi. Hari abantu bishyira hejuru, ndugu yangu, kuri iyi si bariho. Amena. Hari abantu bashaka kuvuga abandi. Bibiliya yatubwira muri Zaburi 35 umurongo wa 12 ngo ibyiza nabagiriye bakabyitura ibibi. Iyo ni Dawidi wabivugaga. Abo yagaburiye bakamwituraho ibibi. Hari abantu batangiye kuvuga Pastor Mutesi nkaho ndetse muri benshi wenda bari n'inshuti ze, ngo murebe batangira kumuvuga. Na mama Charlene nuko, amen. Imana yacu ishimwe cyane. Abo ni abamama b'Imana, ngo bakampindura nk'imfusha. Ni Dawidi ngo ariko ngewe iyo barwaraga nambaraga ibigunira nkababarisha ubugingo bwanjye kwiyiriza ubusa. Nibyo nababwiraga, umwanzi wawe narwara, umuntu wumva ngo n'umwanzi wawe uramenye, musengere Imana imugarure, musengere Imana imuha agakiza. Yesu ashimwe cyane. Wimutuka, wimushakira ibyamuhitana, ahubwo we musengere. Imana yacu ishimwe cyane. Iyo mbonye umukozi w'Imana watanye, nkabona inzira atarimo, ntabwo muvuga, ntabwo oya, ahubwo ndamusengera. Imana yacu ishimwe cyane. Igihe cye kikazagera akagaruka. Icyo ni Imana idusaba. Umva sha,
ngo agasenga acurutse umute mu gituza. Wo ni Dawidi agasenga. Uzugomba gusengera abaturwanya. Pastor Mutesi, sengera abakurwanya, fata umwanya wo kubasengera n'abimana bagarure mu izina rya Yesu. Amen. Hari utaravuzwe se? Abantu benshi baravugwa, abantu benshi baravugwa, rimwe bagashaka n'imirongo bafite n'ingingo zibarengera muri Bibiliya. Buriya Satani nawe ngo yavuye mu ijuru, ibyanditswe arabizi, hari ubwo gukubita icyanditswe di. Imana yacu ishimwe cyane. Ntabajya gusambana se bakitwaza indirimbo za Salomo. Ntabajya gusambana se bakitwaza kiriya gitabo cya Rusi. Amen. Ngo sinzagusiga, aho uzagwa niho nzarara. Umuntu agashaka gusambana, ashaka umukobwa akamubwira iyo mitoma. Ariko Mana yanjye we, Imana itubabarire cyane. Haleluya. Hey. Amen. Ngo kamera nk'ari inshuti yanjye irwaye, ugomba gusengera umwanzi wawe nk'ari inshuti yawe irwaye, mbese ukamusengera. Niko bigomba kumera. Imana yacu ishimwe cyane. Hey, bari kweracumbagiye barishima sha. Hari ubwo Imana igira gutya uri mu kigeragezo, wenda izakurengera ejo. Amen. Ngo kwihangana bitera kunesha, uko kunesha gatera ibyiringiro, bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni. Hahirwa uwihangana di akageza ku mperuka. Imana yacu ishimwe cyane. Hahirwa uwihangana akageza ku mperuka. Ariko ni imyambi nuyibona wibazigizage, iyo ni Satani mu izina rya Yesu. Ahubwo wowe raramurebe mu ijuru, urebe ujye kuri maviology utangire usenge, ujye ku mavi utangire usenge. Imana yacu ishimwe cyane. Ngo nkiyunamira nkambara ibyo kwirabura nk'uborogera nyina. Haleluya. Nkambara ibyo kwirabura nk'uborogera nyina. Abanzi banyiri babahagurukira, nimusenga mu basengere, yewe muboroge. Imana yacu ishimwe cyane. Imana izabyumva. Yengo umuntu arantera ubwoba gutese. Ngo gutese ntabwo bishoboka. Imana yacu ishimwe cyane. Mfite Imana. Zefaniya we yabimenye neza. Ngo Uwiteka Imana yawe iri muri wowe imbere n'intwari kandi irakiza. Irashoboye. Iruta mitraillez, iruta Kalashnikov, intwari. Imana yacu iruta ibyo byose, imuruta bomba. Isengesho ni bombe di. Tujye turasa amabombe y'amasengesho. Imana yacu ishimwe cyane. Ngo ariko ncumbagiye barishima baraterana. Waho ni hahandi uzagwa hasi, abanzi bawe bakaguhagurukira. Ariko menye wo uragati kahagarikiwe n'Imana, uragati katanyeganyeza kubera ko ufite umurinzi, ufite umurengezi ari we Mana. Imana yacu ishimwe cyane. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Haleluya. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Imana yacu ishimwe cyane. Mwibabara dufite Imana, dufite umurengezi. Imana yacu ishimwe cyane. Hari utavugwa se baramvuze, nanjye baramvuga evangeliste ndavugwa. Ariko Imana yacu niyo murengezi. Kandi na n'ubu ndacyasenga di. Muzajye ko ngisenga, muzavuga iki ko ngisenga. Ndacyasenga kandi nzakomeza nsenga. Biravuga tuzakomeza gusenga no kugabura ijambo ryayo. Noneho hari n'abantu baga gukora subscribe. Nimukore subscribe bavandimwe. Imana yacu ishimwe cyane. Munteze imbere nanjye niteze imbere ariko. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Kubera iki mwanga gukandaho? Mukandeho subscribe, mukore share. Imana yacu ishimwe cyane. Kandi mujye mureba ijambo ry'Imana. Ko mureba za ndirimbo se za nana n'ibiki byose, kuki mutareba ijambo ry'Imana? Ribubake. Imana yacu ishimwe cyane. Mumenye umuntu wihangana icyo agomba guhabwa. Ngo wihangana, mumenye uwicisha bugufi icyo agomba guhabwa. Ngo n'ubukire n'icyubahiro n'ubugingo. Imana yacu ishimwe cyane. Nimukore share, mukore subscribe. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Amen. Nta kindi cyaduteza imbere nimwe. Amen. Nanjye nkiteza imbere. Haleluya. Imana yacu ishimwe cyane. Nkuko nanjye ijambo ry'Imana riba ryamanukiye, ngomba kugira icyo mbabwira. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Arega wareba iki kiganiro wabahoka nibyo, ukamenya ko umwanzi wawe utagomba ukirirwa ubyimba, utagomba kumurakarira. Abantu bakabyimba mu gitondo kugera nimugoroba, n'ejo bakabyimba. Ubyimbishijwe n'ikida. Haleluya. Bibiliya avuga ngo nta nubwo bikwiye ko umuntu yakarakaye kugeza izuba rirenze. Amen. Yenda ku mutima byo wabyuka, kuko nubona nta wibagirwa ubuhamya, birashoboka. Ariko igakubabarira, igakuvuga neza,
ikakugira neza, ikagufasha. Imana yacu ishimwe cyane. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Rero nagira ngo mbabwire, nashimiraga abo babyeyi ndetse n'abandi babyeyi. Amen. Nabonye ababyeyi benshi bagiye bahura n'ibibazo ariko bagakomeza umurimo w'Imana. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Hari n'abandi bagiye basenyerwa, bagasenyerwa n'ubuhanuzi. Atariko ubuhanuzi nabwo burasenya. Amen. Haleluya. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Amen. Ariko nagira ngo ngaruke kuri abo babyeyi. Imana y'amahoro ibaha umugisha, disi ikomeze ibagure. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Icyane kuko niyo iduha umwuka duhumeka. Itariyo ntabwo twabaho. Ngewe ntabwo nzigera mvuga ngo umuntu yakoze iki, ahubwo nzamusengera. Imana ishimwe cyane. Ariko umuntu, reka mbabwire, umuntu yaba yakoze ibyaha, yaba yakoze ikibi, ejo akajya imbere y'Imana nibyo akavuga ati ndihannye ndamaramaje. Ntabwo ari kwihana, ariko guhozaho. Hari abantu bageze ibyaha bakinira muri Yesu. Umuntu agakora icyaha, Yesu mbabarira, nasambanye, nacumuye, nakoze iki, none mbabarira. Ejo akongera mbabarira, ejo bundi akongera mbabarira. Yesu Kristo Nyiringabo, ibyo ntabwo ari byo. Ngo ariko ngo umugabo bitaga Ahabu yararangije kunyaga urubuto rwa Naboti, ngo arangije aranamwicisha. Umuhanuzi yari yaramusanga, ari ijwi ry'Uwiteka rimubwirije, tigenda umbwirire Ahabu ati uw'imbata n'uw'umudendezo ndetse bazagogwasozi, ndetse amaraso yawe azagwaho imbwa zarigatiye amaraso ya Naboti niho zizarigatira n'ayawe. Haleluya. Umugabo ngo abyumva ku mutima. Umugabo ngo abyumva kuko umutima. Imana ye ishimwe cyane. Akuka umutima. Aravuga ati reka. Hajya imbere y'Imana ngo yambara ibigunira, arasenga tuwite kuri mu ijuru. Imana ati mbabarira. Umuhanuzi w'Imana ijwi ry'Uwiteka riramusanga ngo ubonye ukuntu Ahabu yicishije bugufi, ngo genda arababarirwa. Umuhanuzi w'Imana amusanga, hambwe agenda ubonye ukuntu yicishije bugufi, genda umubwire sinzaguteza ibyago, nzateza ku ngoma yawe, ahubwo nzabiteza ku ngoma y'umuhungu wawe. Imana y'amahoro. Arababarirwa kubera kwicisha bugufi. Namwe mwicishe bugufi. Imana ishimwe cyane.